baranya gupfa wabikukoze yigaramye ari marye inkoko ayinywesha ifiriti mu gihe wawe murimo mugenda mwangara ujya kuraraguzwa ujya umwana wamuhamagara atariko tigedi banke yawe kumbwira ngo ari mu mahugurwa ngo atemererwa gufata telefone ngo nimureke ngo mukanda amahugurwa aramara amezi abiri ko telefone icamo bazi mutazizi ngo nyine babazi twateze indi mpamvu batazikuraho kamuhamagaza indi nimero akanyitaba n'abanyamakuru bwabo urumva abasesenguzi umwana umuntu akanyicuraho isaha yose ari kusesengura kandi ataranambuyeho ntabwo babitinzeho cyane byari danje rero wabonye ko byamaze n'igihe kinini hahandi no kunyura ku muhanda ubwabyo bavuga ati dore kagashya ishana ahubwo ko nakora yandaye afungishije runaka ewana baragenda banyita izina riragenda riramba kugeza danisi ariko humura ese wigeze iryo zina nawe rizavaho iryo ni izina mesuwe ntabwo naryiswe igihe gitoya izi myaka rimaze wowe uri maze ningahe njyewe iryo zina ryamaze imyaka igera muri itanu imyaka ibiri oya humura uzatabarwa mu kwa kangahera mu kwa gatatu imyaka ibiri zabishize njye namaze imyaka itanu naca ku muhanda ati dore yandaze irahise dore wawo ndi wasenyere ibintu nk'ibyo cyangwa se ko binatugiraho n'ingaruka umuntu umwana avugana akavuga ati si njyewe ntuzana hanze ko nabonye uri injajwe ibintu byose urabivuga ngo ibintu bya nuko bateye uvuga kandi byabereye ku buriri biriya bintu ko ntawe ubivuga kandi disi rero njyewe ubundi hari ikintu abantu batazi urumva hari ikintu abantu batazi ngo kuba umuntu yavuze uri kumva we buriya narakumvaga cyane pe nkibona inkuru yawe narakumvise kuko nagutanze kubicamo nzi ububabare disi waranampamagaye cyazira urabyibuka ko naguhamagaye arahamagaye twavuganye nk'isaha yose ahubwo arenze ku nshingano naguhaye ko wabirenzeho wabimpaga se we ko yari iki nyine urumva njyewe kuko nawe ntaraciye muri iyo nzira kandi nawe ubwawe igihe wari ubirimo byarakunaniye nyine byarananiye ku macano sibyo icyo wirengagizaga ni kimwe ubimbwira ikihe wirengagizaga yuko nta munyamakuru wanjye iri imbere atanga n'ibyo kurya by'abana wirengagije yuko n'uwo navugaga ngo nta byama afite iyo ari kandi atanabimba sasa wa wundi wazaga yahazaga akama n'izo veni mwahita njya guhaha naracikaga nkabyihorera nkabyorasi nawe wenyine n'abantu benshi
narangiza inzara yadukubita nkahita nsubirayo. Cyakora ndashimira abantu bose bambaye hafi nabo urimo waranganyije n'abantu bose banganirije n'abamaye ubufasha mu buryo twari dukeneye, kuko twari dukeneye kuganirizwa, dukeneye no gufashwa mu buryo bujyanye n'imibereho. Byabose ndabashimiye cyane muri iyi zimwe benshi banganirije, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda. Mwese ndabashimiye rwose, mwarakoze kiriya gihe, mwakoze icyo mwagombaga gukora. Rero ikintu abantu bibaza ubu, ndakeka abantu benshi cyane baragira amatsiko y'icyaduhuje. Tuba tugira ngo tuganire, reka duhuje amateka. Baravuga bati se ubu noneho ibitutsi byabo ntabwo wagira bati noneho barabahagurukiye baje kubavuga. Bakoze inama noneho ari buruhukire. Aka ni akagoroba k'ababyeyi babyaye bake. Babyaranye dore nuko nguko wikorera ikiganiro warangiza abavugamo, wenda nshyizemo nk'imbwa mvuze ng'imbwa ikiganiro cyose na komedi zose zikaza, kandi imbwa nayivuze mu isegonda rimwe nakoze ikiganiro cyiza bayise bayivumbemo ingirwamugabo yonyine kandi ni nazo. Shimiye n'abagabo bose bafata inshingano zabo, ndabashimiye. Genda ufate. Urumva noneho ikintu gitangaje, buriya abagabo bose, reka ngo mbabwize ukuri mwabana, nta mugabo udakora amakosa. Ntawe ahubwo uburyo ubitware nyuma y'ayo makosa, uburyo yakavaringa icyo kintu kiba gikenewe. Naho ubundi uretse n'umugabo, nta muntu udakora amakosa, nta ntungane muri iyi si. Ariko niba hari ikintu nabonye kiryamye, utita ku nshingano z'umwana, noneho sharu akagutererana ari wowe udafite ubushobozi, yewe ari wowe nabufite, wowe abitanya akabazi ko nta kazi ugira, naho kuba ufite waba mu muhanda wajya mu burayi umwana. Hari ibintu tunyuramo bitewe n'ibibazo dufite ako kazi. Hari ubuzima unyuramo bukaba bwatuma hari ikindi kintu ukora, kandi cyakugiraho ingaruka z'ahazaza bitewe n'ibyo uri guca. Nyamara nyagupfa wabigukoze yigaramiye arimo arya inkoko ayinywesha ifiriti. Mugihe wawe murimo mugenda mwangara, ujya kuraraguzwa, ujya kwishaho mwana wamuhamagara atari ko tigedi banke yawe ko numva ushaka kumbikuza bakubwiye kuri meneje. Uri kumva ngira ngo abantu twabyaranye bose ni abasitari, sibyo? Barasitari babaye baramamaye nimba ari kuri umuntu agomba kuba umusitari shanu kuri abasitari nta basitari dufite, nimba ari kuri yakwa umuntu aba yaramamaye, wabona ari wa muntu ugomba gufatiraho urugero rwiza, wajya gusanga ugasanga mwana ntakintu afite nyuma ya yarya kote yambaye, nyuma ya rwa ruhu rw'intama yiyambitse, ni ikirura muri we nyine. Nta umugabo wese cyangwa se n'umugore wese, tureke n'umugabo ko hari n'abagore batabana habyara umwana, simba ndi gusaragura ingana n'abana banjye, nuko semba mbayeho neza, nuko semba abone ibyo bakeneye, ntabwo nashobora kugenda ngo mbatere mama, kuko na mama arashaje ntabwo yashoboka. Ugasanga uri umugore ubyara umwana uramufasha, ugiye kujugunya urwanya, uramufasha ugiye kujugunya hehe, rimwe na rimwe utaye utereye iyo bari mu nibo mayibobo mu muhanda, mwana my friend ubuzima bwose wabayemo agwana nibwo kwita ku mwana wawe. Njyewe reka nkubwire, nawe nawe kujya ngo mushire mama, nawe ubwe ntako ameze, mutere na muterere uri kumva nyirawe araho, uri kumva wajya ngo baramuvuze nashase ko n'ubundi muvuga ntagire n'icyo amara, cyakoze wenda uburuhutse. Oya buriya
kukwereka kugira nta kintu kibaho kidafite impamvu uzi muri abantu bazi yuko ngo umuntu ngenje mbona comment bavuga ngo umuntu abashaka hiti hiti se kuyihe ndirimbo waririmbye oya se hiti basi yabara oya ubundi ushaka hiti ushaka ngiyo hiti uyibyaza umusaruro kubw'ibyo wari ufite byanze kugaragara wenda afite daho sina ari umuhanzi ukizamuka reka nzamukire kuri iyi kugira ngo indirimbo zanjye zimenyeke ha cyuri cyo uri gafifi waturutse iriya na uri we ntani uretse wenda nk'uko ngugu ari ubundi akabigasekwa nk'akeza kuba duseka si uko twishimye babwara ibintu utekereza ugatekereza nk'umuntu w'umugabo cyangwa umugore noneho uzi ha handi wewe wigeze ugera ahantu kwezi umwaka atazi n'umwana w'uko abaho oya nyine reka nkubaze gatoya wabonye ha handi ugisama urumva ukamenyesha ngo ya uratwite wabyumvise ha nabari danje gusangiye hari abambanye danje sasa icyantangaje hari abambanye danje ariko hari abajya bahambira ukuntu byagenze je yarambwiye ati pori ntimubyare nyine nzagufasha ahubwo si dutandukanye nirirwa mpamagara telefone reka atayifata yayifata tumbanda rushye niriwe muri shutingi ukuntu yambwiraga ati ngiye gutsingira mu gihugu cy'u Rwanda ndiwe hari igihe yigeze kumbwira ngo ari mu mahugurwa ngo atemererwa gufata telefone ngo nimureke ngo mukandi amahugurwa aramara amezi abiri ku telefone icamo bazi mutazizimye ngo nyine baba bazi twateze indi mpamvu batazikuraho nkamuhamagaza indi nimero akanyitaba kutanyesha amafaranga wambwiye nza gushaka ibyo kurya by'umwana ambwira ngo usajya nabonye aho nyohereza ngo kuri imodoka ngo nayibuze ngo ubuneze ikamyo namushoze nawe ntabwo yakibagirwa ibyo yarajaguraga bimaze imbiyise yarampaye amezi abiri abantu rero ndabizi wawe wasize uhashye basi ngiye kuba ngiyeyo tube turya ibyo wabonye akavuga ngo genda nta kibazo ngo madamu arahari ubwo uzi yambwiraga madamu arahari nabanzaga no kwikangamo ugahita umuntu arakubwira ngo genda madamu arahari arakwakira aranyakiriza ikibaho twaciye muri byinshi reka tujye twivugira buri umuntu avuga ibyo yabonye kandi ntaziryoha nk'izo wibonesha hari igihe ningeze kumubwira urumva arangije ndamugarutse icyo gihe ndabyibukana yamwatse imyenda wumva se ko umwana wanjye nta myenda utaramo amafaranga buri myenda utagenda nk'imutwite kuko ndi uwo witegura kuba washaka utwenda tw'umwana uzanambika umuntu ukubwira iryo jambo waje uri iserere none uwo mwana ubwo zanye numva ari iki ari iki none niba nyine ari iserere uwo mwana sha nyine ntabwo biba byoroshye abagabo byitwa abagabo z'iyi minsi oya jya niko ngiye kujya mbita ni ukuri kw'imana ibintu byo kuvuga ngo nabyaranye n'umugabo no no ntago nzabivuga nta n'agaciro uyu wese umuntu umugabo umwana uba ukubiyemo ibintu byinshi rero gufata nka mu gihe ibintu adakwiye umugabo si ukwambara nanjye ndayambara bivuze ngo ndi umugabo ariko ngende n'umugabo umwana ngo yabajije se mbese papa umugabo ni iki umugabo ni uwita ku nshinga nyine ureberera umuryango nyine ibyo yamubwiye byose yasanze ari nyina ubikora yese avuga ati nanjye ndifuza kuba umugabo nka mama ari umwana ubibwira se ubwo urumva se ari iki ntungirwa ni ukwiyitirira umugabo naho ubundi ibikorwa byanjye kuba umugabo ni ibikorwa ubundi baravuga ngo kuvuka uri umuhungu ntabwo ubihitamo ariko kuba umugabo ubihitamo niba rero udahisemo kuba umugabo uhisemo kuba iki ntukiri umuhungu wavuye mu bahungu
wageze mu bakabaye bitwa abagabo ari guhinduka ingirwa mugabo warabyitiwe ariko nturi byo rero tujye tuvuga imbwa tuzivuge mu mazina yazo urano utabwiza kuri nugo ko yaru n'ukuri nugace hirya no hino nibashake banuke n'umwana wanjye kandi azabibona n'ubarabibona kuko iyo areba akabona hari igihe mbura ikintu mba nkarinda nko kujya nko ku nshuti nkawe rusi nkazi wawe kubera ko watetse wenda nizanishijwe ngo nzenje kugusura kandi naje kugusura ari ukugira ngo mprofite za saha nkacunga za saha zo kurya nkaza kukureba kubera iki nabuze icyo neka umwana w'abana nuko bakiri bato ariko ndatekereza nabo babaga rero ntabwo nzifata erega nanjye ndavuga ati iyo umuntu wakoze igikorwa we wese kiza bati kabisa ndi umugabo nanjye ndi umugabo kuko nkora iby'abagabo kiriya gihe muri tarasohoka nari nyiri umwana nagaragaraga nyine nk'umwana noneho buriya abagore baba ariya nyine urabumva nawe bitwara neza arabanza akakwakira bitwara neza cyane ndabizi ubundi nawe wibonye nkanjye njyewe yanyitaga ati mwana wanjye reka nkubwire njyewe yanyitaga murumuna we yesu we akavuga ati murumuna wanjye reka nkugire inama nka muntu yewe ukabona yesu yamanutse yarabwiraga ati mwana wanjye reka nkubwire ati uriya mugabo nanjye yarananiye nawe akabanza akajya mu mwanya wanjye yarangiza ubwo wenda afite ukuntu yabivuganye n'umugabo avuga ati iyo njiji nihaza uyimere ibihumbi bitanu rega barabivugana kuko banza wumve akambwira ati mva mwana we reka nkubwire ubu nanjye ureba simuheruka nuko bateye ubundi wagira ngo ni bamwe ati ngiye kumugufasha muhagurukire ati nawe mbese mukajya inama uzi noneho ubu mama wanjye narabimubwiraga akambwira ati wagishwi we ni hehe mukeba yahindutse none nyine avuga ati ariko afite umutima mwiza ntuzabibona ntumufite noneho umva ikintu ngewe wanjye buriya ni umwadeperi wese ntase woroshe ariko ubeyuyeho ntabwo wakumbura icyitwa umwadeperi noneho yoroshe ni marayika niwe imana yohereje nagiyeyo ndabyibuka nagiyeyo icyo gihe umwana yarishwe n'inzara nicyo cyanteye no kubivuga ukumva ariko hari ikintu nyamukora cyatumye mbivuga urikumva buri umuntu ujya kwishyira hanze ntabwo aba yanze kuba yakwibikira iwawe kuko igihe nari mwishyiriye cyane ni kinini ese kuki utahise ubivuga bikiba noneho uva uwo murokore w'imbere abarambuye yaranutse cyane urumva bwa mbere yabanje kunyegereza akajya mbwira ati ndi mukuru wawe ni ukuri nzajya nta kibazo ushobora kugira ariko wumva umudamu nkajya ngira ngo nyine ni umuntu nyine twegeranye ni umuntu ushobora kubivuga agiye mu babiri no ku ntera numva neza buriya rero nanjye wagira ngo nari mu misi nabonaga uwo munsi ndavugane ubwo basohoye mu nzu reka njye njyana na valize nta n'igiceri cyatanu tewe yigeze ashyiraho ku mwenda w'umwana we uri kumva ariko umugore yari yarisabye ngo asa niyo valize ye n'imitungo y'umugabo wanjye yego ku valize arayikurura ya ntungane wajya kubona wa mukuru wanjye wemeraga kubi wari unahungiyeho sha gusa noneho buriya ngo ni umugore udasanzwe noneho ngo ni umugore udasanzwe yesu uwo ni we mukeba wanjye niwe udasanzwe ngo nasa ngo ni umuntu uzi wihangana uri kumva na mana gusa nyine yanyeretse ko adasanzwe nasanzwe nyine nasanzwe arabizi ariko byose bituma barabizi ishoka uri kumva umuhindo wahise umenya ubwenge uri kumva mbita mbona ko noneho wa muntu turi kumwe wa muntu se wambwiraga ko ari mukuru wanjye ugiye kujya mwitaho abagabo ntabwo bazi ku bagore babo basezeranye baba bafite utuntu bahishe mu nzu uri kumva bahita bongera bakaryana iyo uhavuye aramubwira ati umumere ibyo bitanu
cyatanu cyangwa mu abugoye kuko yabishakaga asigara muri akavuga ati aya ngaya yagatunza abana pampi akangurira igipampi gishashe cyose madam kugira ngo akanambwira kayikuriye ku mufuka nyine nika kubwira njyewe nagiye mu mudugudu bandawumve nagiye mu mudugudu kurega uri kumva yananiwe gutanga ibihumbi veni uri kumva mu mudugudu umugore akaza ati murabize ati umukore nta kintu ntamukoreye kandi ubwo ni wabidobeje uri kumva ni wabidobeje ati nta kintu ntakoze ariko umugore ntanyurwa uri kumva wagira ngo ni intuzi muri ya wabikumbwiriraga hari ibintu ndebaga umuntu wabyaye muri ubu buryo ndamwumva cyane kuko naba narasobanukiwe uri kumva noneho ikintu cyambabaje mu buzima ikintu cyangomerekeje buriya kumbwira wenda turi bamwe pe buri umudamu wese aba ari kimwe n'undi nanjye umugabo wanjye abikoze ntabwo nakwishima si byo ariko buriya natwe hari igihe tutitwara neza buriya mu mafuti yaza kwitwara neza akakumira uri kumva akarenza akavuga ati reka ntihangane kuko n'ubundi yarihanganye ntiyabimenye ngo amute narase ntiyabyaye ntiyambyaje umwana akamusubiraho icyo cyonyine yagombaga kukihanganira gusa ntihari abagenda bakagenda bagiye ntibagenda se ariko umugore we wasezeranye n'undi aba ari umugore aba ari umugore nibyo ariko hari ugenda akagenda agiye isezerano ni iki se divorce zirirwa zitangwa ntabwo ari ukwambara impeta divorce urangiye ndeba nk'ibibazo abana b'abakobwa bahura nazo nimba ari depression mfite simbizi iyo ndebye umukobwa uri kuvuga guhohoterwa nkabona ikigoryi kivuga ngo uriya mukobwa nyine agashaka gufata amakosa ngo ari we uyashyiraho noneho byakubitanira ko afite n'umwana uzi ko mba numva n'ikiri kuvuganira wa mugomba numva namufata nkamukubita biri kumbabaza noneho akantu kanangaje banze wumve yiwe hari akantu nibutse umugabo yanze kumfasha umwana mba numva uwo mugabo wa muntu none nakumva nkawe rusi tutari kubyumva kimwe uri gushyigikira wa muntu ni ukuri ko umwana mba mwanzi nawe mba mbona nta bushuti burimo mba numva udafite n'ubumuntu ko njye nkunda ubundi njyewe mfite inshuti nkunda inshuti ifite ubumuntu inshuti ireba ahazaza ifite inshuti ifite intego rero inshuti mbona nta bumuntu igira iyo nshuti ihita nyanga rero utangiye kuvugira inyana y'imbwa y'umugabo mugani wa jori wavuze ngo ajye uhura n'umugabo ugahura n'inyana zimwe zirahari ariko ibigoryi bitarahura nazo mani nabyo zizi cyabimenya iyo mbivuzeho niyo ngeze kuri icyo kibazo numva umutima wanjye wenda no kumbyimba ariko niba niba bimeze wenda ni ukubera mba narabiciyemo sasa iyo mbonye ugiye kuri kote y'umugabo mfite inshuti nyinshi nanganye nazo kubera gushyigikira amafuti y'umugabo ngo nyine ngo umugabo hari n'abagabo bajyaga bambwira ngo utari uwawe ngo mani ngo urahekenye gusenga ibyo ni ibitanga ahubwo nyine nyuma akavuga ati impamvu aba abivuga abavuga ntabwo uwo musitari w'umuriro nashwanyemo n'abantu benshi bitewe no gushyigikira abagabo babimbwa ibigwari batazi guhagarara ntabwo umugabo ari uhunga ibibazo umugabo ahagarara mu kibazo agahangana nacyo niba uzi ko uhunga ibibazo byawe noneho byawe atari n'ibyo ngo ndigufashe umuntu nkawe rusi si washatse umugabo nubana n'umwana wawe n'umugabo wawe ntamukunda mwana uriya mugabo ahubwo niba ngombwa najya yinjira no mu nzu avuye ukazi ujye umupfukamira ku birenge ubanze umusingize ibirenge ntaka ru ni ukuri uriya aba ari umugabo uko byagenda kose ibibazo byose mwagirana mwana aba ari umugabo ibaze ho umugabo ufata inshingano z'iz'undi akazifata agashyiraho neza wowe nyirazi zawe zakunaniye ubwo wafata iz'undi njye niyo mbitekereje numva mbirakariyemo ntibaze imana irema abantu kuko itabashyiramo imitima njye navuga ati imana niwe ubasha guhindura imitima yahinduye basi hindura uriya muntu njye naramubwira ati mubo nsengera ndagusengera buri munsi basi uhinduke ariko ikibazo nawe ku giti cye nubwo muba mubiziranye yarahindutse amina
Nanjye ntegereje kumva uvuga tuba Imana rwose. Ubwo afite aho asengera simpamya ko yaba ari kubasebya. Aba basebya Madina agira uriya ko kera yahoze ari umusilamu ntahasenga pe ndabona se. Kuko iyo usenga wiga byinshi. Hari n'igihe ujya mu rusengero ugataha hari icyo wungutse wafashije ukavuga wenda akava gusenga agatahamagara ati shira abana bameze bate mani sindumva mpamagara ngo abana yigeze kumpamagara agifungurwa urumva akumbuye yigizwaga nkana ubwo muri iyi minsi njya muhamagara kugira ngo nyine impamvu muhamagara nawe abimenye ndabizi ikiganiro arakireba kuko mu bonshe yaringa nawe ndumva mbimushe yaringa tu impamvu muhamagara nawe yimenye ni ukugira ngo mwumvishe ko abana be bavuga mwumvishe ko igihe cyo kwiga kigeze kuko ni umwana ushaka kuguhamagara akavuga ati dadi akavuga ati vugana na dadi titedi amakuru umeze ute akamubaza ngo witwa nde ngo nitwa Yera nyine bakavugana mba ngira ngo byibuze yumve ko abana be bamaze gukura kuko kubireba ntagashoboye kubireba basi abyumve ko niba uvugaye n'umwana uzi kuvuga bya nzi kumva ko ari umwana agomba kujya ku ishuri ejo bundi tugiye kugira mu kwa cyenda igihe cyo kwiga mba ngira ngo yumve ko abana be bagomba kwiga ubyumva igihe cy'ishuri sindamubwira impamvu mubwire umuhamagara ngiye kukubwira uri kumva nushaka ibyo uzabigira uzabipowe kuko n'ubundi buriya byararangiye kumuhindura ntibishoboka cyane kuwita kamusanga ntibishoboka ariko nyine uba ugomba gukora ibyo ugomba gukora ibindi ukabiharira imana nta kumubwira ngo uzategereza ngo umwana ngo se ngo agibwiriza ajyane umwana ku ishuri uzi ko njyewe namubwiye ntitu kwandikisha umwana urabizi ko abana batangira materineri noneho ukumvikana yuko umwana agomba kujya kwiga uzagenda umwandikisha wabyumvise uwo munsi nibwo yahise ajya hehe niyambwira n'atanu ambwira ati nzayagusubiza bwakeye simuhamagaye mvuye kumwandikisha namugane bamusabye ibinini amisha ko yagiye narihiye umwana njyenyine ari kumva noneho wumva ikindi ndangije ndavugane uko byagenda hose ubwo bagiye reka ngire ne reka kuko njye nari twarareganye naramutsinze mu nkiko kumva baramutegetse imbere barangije bamba leta impa inzu mu miryango uzi umugore cyankoreye yaraje arayiyaka uwo muntu wamukorera iki ubwo yakujya imbere ngo ngende umuntu udasanzwe ngo ndi umukizwa narihangane kandi ari leta yabitegetse ari amategeko yayaguye yiguhaye ubuge yaragarutse uri kubyumva umugore urumva nyine barabimumenyesheje ko bafashe umuryango mu mazu ye kuko afite amazu akodesha kandi yagombaga kujya mu indezo ya 30 arangije yanga kugira gute kuyama na wa muryango aragaruka abwira abayobozi ati urumva ubuyobozi bwe bwategetse uwo muntu uba muri uwo muryango ati uyu nguyu ntimuzajye mumwishyura uyu mwana niyo agiye kujya mutunga ndangije tubyumvikanaho ahita agaruka mu gihugu umugore ahita abwira ubuyobozi ngo nzajya nyamwihera umuryango wanjye nawureke nkajya ngira ngo azajya abikora byagezeho ndarambirwa mpita mbivamo imana yanabaye nuko yamuje n'uyu mugabo tubana yari ahagutabariye yaranabaye ibibazo byawe yabinyujije kubikemura mu wundi arandwaza azi ko ari agakuru numvise ngo ntimukibane yareka ngatemo kuba mbivuze ntago ari igihe wabyibwiye ni ukuri narabibwiwe ntago ari ibintu birenze wevuga ati turabana setu ntago nenda kubivuga bivuga ko mubana birahagije abantu babikurikije kubera ko iyo utemeye cyangwa ngo uhakane biba bigaragara ko wabyemeye kuba ubibona bivuze ngo nibyo ntacyo bivuze nabyumvise rero ko rusa byemeye
Ariko se nanone kuri kugaruramo akantu k'umugabo wawe none twashaka nabo turakora divorce sibyo murabana ari divorce mwabonye moya murabana guca mu ndiro nawe ndi kubikema kandi byambabaza ariko nyine tumara amatsiko n'ukuyipe gatemo nyine uvuga ati turabana erega ari abantu bari kubivuga abo bo ngabo ni babivuga kubera ko akariho karavuga ntago nababuza kuvuga sa nyine ugatwimya amakuru karibu nyine bakomeze bavuke urashaka ko bavuga cyangwa wabazibishije we muziri ntago reka nkubwire igihe uri kumva njyewe ntago mfite igihe cyo kwisobanura ku bantu ko n'ubundi bantu bumva ibyo bashaka nisobanuriye igihe kinini sibyo uziye nisobanuriye n'undi ntago byabuze kuvuga nakubwiye ngo abantu bumva ibyo bashaka none wumva hari umuntu wateye comment ejo bundi umuntu nzi nk'umuntu dusanga nk'iki nguri nari muzi yari indaye cyakora mu bantu bashyize comment waje nta muntu wavuze ati umuntu ndamwizi yari indaye ibaza ariko bose baravugaga ati iyo ndaye ya iki oya ahubwo indaye zenye wakeba kagi wa mugarura njya usomeza comment ikiganiro nakagaruka nyuma yo turababwira ibyo uyu munsi ukuntu bimeze na Rusi ndashaka kazabatamo ukuntu umugabo we bagurukana cyangwa batagurukana noneho uzabibwira no mane ntago rudawe ndakwiyiziye uri umugore uzi ubwenge abantu ntago wabyemera gutandukana n'umugabo jyewe munatandukanye njyewe nahita nk'ufirima ko ariwe biturutseho kubera ko uri umugore washatse ukeneye kubaka ntago washatse kugira ngo ugire ikindi ugeraho kwari ukubaka ariko buriya cyari nacyo cyangwa se byari ariko se imetiri eee ntabwo nayisiga ngiyi none si niyo basezeranye iyihe iyihe iyi ngiyi ni iyanjye ni iyawe wiyambitse ngo yambwiye iyo wanyambitse nayikwereka iyi yindi biri kumwe n'ebyiri nize nyine hanyuma iyi ya gatatu iyo nyine yihore ndi ku isoko ubwo nagiye ku isoko se ufite iyerekwa ritambutse nyine ubwo nawe utari musobanuye nta n'imwe mfite hafi reka dusohereze aha ahubwo njyewe nk'isomo nakuyemo nabonye isomo rikomeye urumva ko muri kumvanga ariko isomo nakuyemo babanze barebe uwo muntu bari kumwe bari kumva ubanze umenye amakuru neza yajyaga mbwira kera ngo nijya mbona umugabo uza amereta kandi uri muto umuntu ujya umufata nka sida ushaka no gutera sida ngo uzapfe nacyo mama wanjye yangaga ikintu cyitwa umuhungu no kugenda nyine uretse ko ari ibibazo byatumye tugendagenda tuzi